Mbumva mukora nyine imishinga umujyana kwa muganga. Ko runkubise nkajya n'ishyirahamwe. Photoshop. Bagiye kumukorana ibaba, najya ndeba n'iyi najya kuvuga ngo bakora gatatu, njye njyayo ndakora kane, nta bintu byo kuza nta. Ndaje ndarijyana, ngiye kujya mu cyaro, nzagaruka meze neza. Bambuka bafotora, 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 bavuza amarumbe. Siko nari meze nko kuyobora igihugu cy'impumyi. Sha n'ubundi Imana sha, umva muri Bibiliya Imana yarabyanditse, niba ari nayo yabyanditse sinzi, handitswe ngo nubura ubwenge nzaguca. Ubu ngiye kugenda, nzagaruka ntambuka bafotora sha. Ese waje kwicara hano? Nawe nakubuze, nagushatse ahantu hose, nawe nakubuze. Nibereye aha ngaha. Uri gusoma ibikize? Mu tuntu tujyanye na projet. Uri mu biki? Yewe, uzi ibintu nibuka ejo? Burya kuvuga ni ugutaruka. Ejo nibagiwe kukubwira inkuru y'ibyambayeho. Ejo burya mvuye ku kazi naragiye nyine, ndimo kuza ageze hariya kwa Rutayisire, narageze nyine dusangayo abasore nyine bari hari abo mu muhanda. Tugiye kubona umusore araje atwitomejeho gutya kuri moto, yikubise hasi. Noneho ubwo aratubona araciye kandi yatwitomejeho, arangije akazajya yigaragura gutya hasi. Noneho icyasekeje ni kimwe, yarifashe akazajya avuga amafaranga, amafaranga hasi mpaye none se angahe amafaranga 5000 ntabwo 1000 se. Yari yayabuze se? Ndabizi se. Noneho tugiye kubona abaturage baraje barahuruye, bahuruye ubu ngubwo kesi bayisereye kandi yigwishije. Ndangije ubwo tumushyize kuri moto. Yakomeretse se? Bekata yari ari hasi gusa yigaragura, ariko abantu baje babonye yuko nyine ariko tumugonze. Ndangije tumujyana kuri moto, hanyuma ngeze harya ruguru kuri za kawa zo kwa Kanamugi, ndavuga nti ntekereza ukuntu yikubise hasi yigaranga, noneho yivugisha ngo amafaranga, kandi noneho moto itanamubabaje. Ndavuga nti reka nze nkwereke, reka nze mukute, urumva burya ruba ruhamye. Uciriye inkoni none. Rwanda, ndavuga ati reka nze mukubite ku buryo uzabibwira ubuvira. Ndangije ubwo ndagiye nciye inkoni, nciye inkoni, ndamukubita kiriya cyarirutse, cyarirutse. Rero nibyo yigirishaga. Rero nabonye aribyo nyine, nibyo yigirishaga. None se ko yahise yiruka agenda? Najya bamuha amafaranga. Nyine yaguye amafaranga, amafaranga nange sha katonda wasikose sha, ndavuga aka nakumira abantu batetse imitwe. Ubu ngubu ubu ni ukuri, buri muntu wese yakagize uruhare mu kugira ngo ace ibintu by'ubugegera bwateye mu rubyiruko, kandi bari Biba urubyiruko. byoroshye nyine. Narinje kukureba rero ngo nkwibutse ku bijyanye na ka kagoroba k'ababyeyi ushize nakubwiye. Umunsi wageze, turajyana cyangwa ntabwo tujyayo? Nta kibazo, tuzajyana muri kiriya cyumweru, nibwo numva nzaba mbohotse. Nk'aho ngubu nta mwanya nanjye mfite kandi ubu ubibona, tuzajya. Nibyo nagira ngo nkwibutse nyine. Urakoze kubw'iyo nkuru umbwiye, nayo iranshimishije, ngaho usigaye usoma ibyo wasomaga. Sawa, urakoze mugore mwiza, nanjye ndaje ngende. Kandekere soma no kwiga ntibijya birangira. Amana, siko neza umutipe adukujeho neza mani. Gusa berekane mfite plan mani. Umva mani Kizo, nose ufite iyihe plan? Nose ni uburyo twe dukuramo rero nka bya bindi Abanyarwanda bavuga ngo amashyiga atatu havuye muri rimwe twashira. Nose hano turi babiri twakora iki koko? Umva mani, reka nawe, kuko gusinzira k'umunyabitotsi ntabwo kubuza umuseke gutambika mani. Adahari twakora mani. Gute se? Twaziba icyuho cyo wakintu. Twayikora gute nyine? Mbwira nibyo nshaka ko twakora gute. Wakintu nkubwira, ntabwo wari muranzengiza, nkabwira nkibagirwa indi plan mani. Hari plan mfite wakintu. Yihe Kandi se? nimushonesha urumva ari umuti kabisa. Mbwira numve nyine. Si ureba ino Bibiri, urayibona? Gahunda kuva ryari sigaye ugendana Bibiriya? Urashaka kuba pasiteri se? Hakuze ko wasaze sha. Aho waje uri kubugura imvugo, umva se mani, ngo nasize ngo ku ijambo nyine mani. Ese mbanze umva, reka mbanze nkubaze. Ubu ngubu tugiye duca ku bantu bose twiyoberanya mu maso y'abayobozi, ntibajya badutangira ubuhamya mani? Bitekerezo mani, bitekerezo wakintu. Hakuze ko ako kantu ariko wakintu ako kantu ni umuti. Twajyaga twiba, urumva, bakabishidikanyaho, urumva icyo ni kimwe. Noneho nibatangira kutubona na Bibiliya sha, noneho bazajya badutangira ubuhamya. Ako kantu ni umuti, kora. Mani, ibintu bizajya biba ari umuti. Ako kantu niko. Wakintu. Buri kintu kiratekereza. Mu buryo wowe wayigize idage Ye, mani. ye, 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 ye. Ni umuti wowe ukafata. Shaho ni sawa kabisa. Sha, ibyo bintu uvuze ni ukuri pe. Twajyaga tubakura mu mufuka, none ubu ngubu bazajya bikoreramo batuzanire. Sha, ako kantu ni umuti pe. Ako kantu kugira nari nagatekereje koko. Aho ni sawa wakintu. Ni sawa je. Mva Kizo, nagafatiyeho nkahita nyuzwe. Akuze ibintu ejo ni kiriya kigabo cyankoreye, cyanteye ishyamba mu kibuno ngira ngo nishyire hamwe. Ibintu cyankoreye rwose ntibibaho. Basa wakintu kimva mani. Ngire vuba iki? Fata bira wacu. Reba muri Yozefu, Yozefu 7:8 wakintu. Urebe santire, reba Reba se mani, ni ubwa mbere ngiye kureba muri Bibiliya. Wasaraje navuze byanjye. Reka turebe ingengezi kandi ntabwo ugerageze gutwara neza, tubona ko turi ibirara, urumva. Genda umukristu nzahora ndiwe. Ngabasenga niba kuririmba byakunaniye ariko. Uzi ko babivuze ukuri koko, impumyi zitanje uturere. Senga niba kuririmba byakunaniye. Si ugusabana shimarya. Simbiza ko ntacyo rimwe senga. Oh, j'écoutais, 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 oh, yo, la Messi, oh, la Messi, Mana turagushima. La Messi, oh, attention, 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 attention. Yo, haleluya. Mana komeza kutuba hafi. Komeza. Rebera nkuriya w'ibisatsi kwera. Ubu ngubu biriya bintu bari gusenga, basenga by'ukuri? Ariko reka ndeke kubacira imanza. Na Samusoni yari umukozi w'Imana kandi yari afite imisatsi myinshi. Buriya wasanga nawe bari gutera ikirenge mu kintu, ahubwo ndagenda mbagira inama. Tugandukire Imana. Yesu ashimwe, abakozi b'Imana. Yesu ahimbaza. Ndababona mu rubyiruko nyine murakeye, murimo murasenga, ariko gusenga kutagira imirimo kuba gupfuye. Dore abasore bagenzi banyu biteje imbere, nka bamwe bahawe Imana, bafite itsinda rikomeye, baganye ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere urubyiruko BDF, baha inguzanyo biteza imbere. Rero namwe byaba byiza muteguye umushinga, mukagera mukawubashyira, bakabaha inguzanyo mukiteza imbere, si byo se? Ibyo bintu nibyo rwose. Mukwiye kukigana mukareka bino bintu biriya. Nkawe ngo urasenga, reba iyo misatsi yawe uko imeze. Se rwose. Ndebera, ndebera rwose, mukwiye kuba smart, muri smart pe. Ariko iyo misatsi irimo iragusebya. Dore boro ngiye guheraho njya iyo ndayiheza. Kennedy, bibe bigira ikibazo rwose. Urabizi ko na Samusoni rwose yagiraga imisatsi. Imana yari yavuze ngo ntazajye umukozaho icyuma rwose. Noneho tuvuge ko nawe wabaye umunaziri nka Samusoni. Niko bimeze rwose. Rero ukwiye kuva muri ibyo ngibyo murimo, mugasenga, ariko mukajyana n'imirimo, mukagenda mugakora nyine, mukiteza imbere, namwe mukaba smart nk'abandi basore bagenzi banyu. Turi abanaziri nyine. Oya rwose, ibyo ni ukuri, tugomba kubikora tukiteza imbere. Aha reka ngende, habwirwa benshi bakumva bene yo. Ubwo nyine nzaba numva mwariteje imbere. Aha ndabona arenguye wa muniga. Mwana, uriya muniga ibintu atubwiye ni ukuri pe, tugomba gukora tukiteza imbere nk'abandi. Gusa wajya ureka man, kugenda kuburishije ubwo babirana bwawe n'ibyari. Umva man, nakwiye kwakiza boro, sinzi impamvu utanyumva, kandi none nzagukoma wowe. Genda ujye ku Babylon man, tujya aho tugenda. Hey. Reka ngende ndebe muri kariya gatelefone niho nimero iri. Ngiye kureba mu gatelefone, ahita mpamagara. Telefone yanjye sigira amaguru. Agiye se kandi? Si iyi telefone igira amaguru kandi? Matwetwe! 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 Sa? Mama Kelly! Mama Kelly! Abe. Kelly, muze hano, muze hano! Ese iyi telefone igiye hehe? Ntabwo byumvikana rwose. Ese igiye hehe? Matwetwe! Winjira. Mama Kelly! Kelly ari hehe? Muze, muze. Se boss, bigenze bite boss? Ubaye? Niko. Reka mpamagare iyi telefone. Uyihamagare. Ihamagare. Reka nze nyihamagare sha. Ibi ntabwo mbyumva. Ndumva isoni. Isoni. Kandi ndumva isoni mu birenge byawe. Niko. Ariko boss, uziko iri hano mu birenge bye, hano mu nkweto boss. Papa, ntabwo uzi za nkweto z'abana bakoze zivuga, nanjye ndi gukandagira zikavuga. Aya papa ntabwo iri gusona. Ese papa, ntabwo uzi za nkweto bakoze z'abana bakandagira zikavuga? Bakoze n'iz'abakuru. Dore ndimo kumva iri Mujya kugaragara. gukandagira inkweto zikavuga. Oya, oya, Ntabwo ari oya.